iyo ndege yashoboraga kuba yava nkangaha ikaguruka nka metero nk'ijana cyangwa se nka 50 ukunyira nkayururutsa. Yari ifite metero 580 kuri 60 z'ubugari. Nta nubwo nari narayise indege, ariko nari narayise ikigendamuyaga. Ikigendamuyaga yari yarasohotse no mu mva yitwa ikigendamuyaga. Tuganya n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu. Uyu munsi turi mu karere ka Ngororero, intara y'Uburengerazuba, umurenge nawe ni Ngororero, umudugudu ni Murambi. Tugiye kuganira n'umusaza Tabaro Anastase. Ni umwe mu basaza bakoze ibikorwa by'indashyikirwa ndetse abasha no kubigeraho, kuko yagerageje gukora indege ndetse ajya no kuyibasha no kuguruka. Gusa ntuze gucirwa n'ikiganiro kirambuye tugiye kugirana, kuko turaganira ku buryo yagerageje aho igitekerezo cyavuye ndetse kugera mpaka abashe kwigurutsa. Si ibyo gusa yakoze, kuko yabashije no kugeza amashanyarazi ku bantu batandukanye, ayakuye kumwe ku bakora amashanyarazi aturutse ku mazi. Ntuze gucikwa. Uri buze kuganiriza bamwe mu bantu badukurikiye, ngira ngo turaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ese watangiye kugira ibyiyumviro byo gukora indege wari mu kigero cy'imyaka ingahe? Tangira utubwira Anastase, gerageza uhe ishusho y'abantu badukurikira Anastase uwo ari we. Bo, nitwa Tabaro Anastase, nkaba ntuye ubu ngubu mu Ngororero, mu murenge wa Ngororero, akagari umudugudu wa Murambi, ariko akagari ka Kazabe. Bo, papa na mama n'Abanyarwanda. Ubwo rero navutse muri 1953. 1953. Hanyuma uza kugira igitekerezo cyo kuzakora indege, wakigize umaze gukura cyangwa wari ukiri? Nakigize maze kuba umusore, mfite nk'imyaka nka 16 18 gutyo. Ubwo rero igitekerezo uko nakigiraga niko nageragezaga buri gihe gukora utu twashobora gutuma nguruka, ngo ndebe ko naguruka ariko ntibikunde. Maze kuzana umudamu mfite, ndetse nari mfite n'aba icyo gihe nari mfite imyaka 30, nari mfite muri za 20, kubera kuko ubundi iyo ndege nini, iyo ndege natangiye kwiga muri 80. Noneho muri 86 niho nashoboye kubona ishusho y'ikintu kinini cyane. Ese nabitangiye gute? Nuvuga ngo kubera ko icyo kintu cyari cyambagamo, hari igihe kimwe hari mugoroba nari mvuye ahantu ntembera ndi ku musozi hejuru, nza kuza kubona igisiga mu kirere kirimo kugenda gitembera kidakubita amababa. Noneho rero ngomeza ndakitegereza, mbona gikoze umwanya muremure mu kirere kandi kitaguye, kandi kidakubisa amababa. Ndatekereza ndavuga ati ko si biriya bintu umuntu agendeye kuri kiriya gisiga ntabwo yakora ikintu gishobora gutuma aguruka. Nawe akabasha kugenda, kiryamye ku muyaga, kirimo gutembera kandi ntabwo kirimo gukubita amababa. Ese ntabwo umuntu ashobora kugenda? Ubwo rero naho ngaho naje gutekereza, nakuye igitekerezo ndavuga nti ngiye kuzagerageza gukora akantu gato. Ako kantu ningakora nkakashyira mu kirere, nkakarekura ntikagwe aho nkarekuriye. Urabona ufashe nk'ikintu ahantu kirekuriye niho kigwa aho ngaho. Ninyi nkakora ako kantu nkagaha ishusho runaka, nkakarekura nkabona gateye imbere ho bizibuze nk'intambwe imwe, nzahita menya ko bya bintu bizashoka. Ubwo rero natangiye kujya nkora amashusho anyuranye, ariko mbere yuko nkora ishusho abanza nkakora imibare y'iyo shusho, none narangiza ngakora ako kantu nkagafata ngashyira mu kirere, nkakarekura nkabona kagwa aho ngaho. Bigeze ubwo natangiye muri za 80, nko muri 84 oya na gatatu, naje kuza gukora akantu k'akadege gatoya nadukoraga mu ntuza mu mikwege n'impapuro, ariko katagira umudireve. Oya, katagira umudireve. Nkakora mu mikwege n'impapuro. Noneho naje kuza kugafata ndakarekura, ariko uko nakoraga izo ndege namenyaga ko nari naramenye neza ko indege igomba kugenda ari uko yicaye ku muyaga. Ubwo rero buri gihe nanjye iyo najyaga kugurutsa nabanzaga kumva niba hari umuyaga urubuze kumfasha ko ako kadege kanjye kagenda. Igihe kimwe nka saa 9 n'igice naje kuza kugafata ndakarekura
nkarekuye mbona kavuye ahantu undi kagenze metero 15. Ubwo ako kambere karagurutse kagenda metero 15. Ndongera ndagafata ndavuga nti wenda nshobora kuba ari ntago nzi niba rukurire kanongere nsubireyo, karongera karabikora. Kamaze kubikora ndavuga nti ibi ngibi niba rukuri ngiye gufata kubera imibare nabaga nyifite, ngiye gufata iyi mibare nongeye nkora kandi ndibikona ko kabikora. Narongeye ndabikora mbona ko karabikoze. Mbo utubwiye ikintu wenda ntari nsubiye inyuma gatoya, iyo mibare utubwira ni imibare wagenderaho kugira ngo ukore, ni imibare imeze gute? Nukuvuga ngo impamvu nakoraga akantu nkabanza kumenya ishusho, nkabanza gufata ishusho yako, nkamenya n'ukuntu kangana. Naravugaga nti hari igihe nshobora kuzakora akantu gashobora kuguruka, nakashyira mu kirere kakagenda ntikagaruke. Ubwo rero kugira ngo nzamenye ya mibare nari naranditse ntabwo byari kunyorohera kandi kagiye. Numva ngo akantu kose nakorezaga mu kirere, ariko nabanje kuvuga nti kareshya gutya, kangana gutya, imibyimba yako mbese uko kana ibipimo byose na mezire gafite byose nabaga mbifite kugira ngo nikagenda n'ubundi bipimo bembe wabisigaranye. Noneho rero ubwo naje kubona ko bya zanzuzi zange zizagerwaho, mfata ya mibare ya kakantu karimo ryabuye, noneho nyigira migari cyane, noneho nyigira kinini cyane ku buryo kiruta igisigura. Urabona ko natangiye akantu ari gatoya wenda kangana n'inuma, noneho nkora ikintu kinini cyane kiruta igisiga. Noneho ndangije ndagifata nshyiramo n'ibuye rinini riruta rya rindi washyizemo hariya. Ndagifata mpagarara ku musozi, ndeba umuyaga ukungana, ndakirekura. Kigenda hejuru kigenda ku muyaga, kiragenda kigonga umusozi hakurya. Bo ndibutsa abantu badukurikiye ko n'urugendo rutari rugufiya tuganira n'umusaza Tabaro yakoze kugira igitekerezo yagize kugira ngo abashe gukora indege. Nibyo ari kutuganiriza, murumva ko turacyari mu buhamya cyangwa se mu mushinga we nyirizina, nk'uko atubwiye ko yari akiri mu itangiriro ry'umushinga kugira ngo akore indege. Ntekereza ko araza kutubwira niba yarabashije kugera ku nzozi ze agakora ya ndege, noneho nawe yicayemo nyirizina atashyizemo amabuye. Ngira ngo dukomeje kuganira nawe. Ubwo noneho maze kubona ko, urabona ko noneho gisigaye cyamba kirimo kwambuka umusozi. Noneho naratekereje nti rero noneho ngomba gukora ikintu, nkamenya niba nshobora kujya ibumoso bikemera, cyangwa nkajya iburyo bikemera, cyangwa se nkakimanura bikemera. Byagendaga bite rero kugira ngo ibyo bintu ukuntu naje kubigeraho? Ni ukuvuga ngo niba icyo kintu ucyohereje ugafata ryabuye washyizemo, unuvuga ngo ubundi iyo ushaka kugira ngo ukigurutse ibuye barishyiraga muri santere hagati. None washaka kugira ngo noneho gikate ku ruhande ushaka, ugafata ryabuye karishyira gato. Icyo gihe ayo mabuye uri kutubwira wigeze utekereza uburyo wagira control ukabasha kurikura hano, cyangwa se ku buryo ibuye rimwe ryabasha kuritwara rikajya mu ruhande muri za mpande zombi, washaka gukata ukajya hariya, washaka gukatira iburyo ukarishyira iburyo n'ibumoso n'inyuma gutyo no kugira ngo imanuke no kuzamuka? Mbo nuvuga ngo iryo buye ntago nagiraga amabuye ane, ni buye rimwe gusa. Nuvuga ngo uwo ni ngewe, ubwo nuvuga ngo ni ngewe niba bashaka kujya muri izo. Niba nshaka gukata ku ruhande rw'ibumoso, nafataga ryabuye nkarishyira ku ruhande, nkakohereza narishyize ku ruhande. Nashaka ibumoso nkakabuye nkaza kukohereza nagashyize ku ruhande. Ubwo ni uburyo bwo kuvuga natekerezaga nti ngewe ndamutse ngezemo nicayemo byagenda bite kugira ngo ushobore kuyobora. Nuvuga ngo uburemere bwanjye nibwo buri buze gutegeka ya ndege yanjye. Nta nubwo nari narayise indege, ariko nari narayise ikigenda muyaga. Ikigenda muyaga yari yarasohotse no mu mva yitwa ikigenda muyaga. Ubwo noneho rero kugira ngo nkore nini ko byagenze, nuvuga ko maze kubona ko nshobora kuruka, kuzamuka, gukata, nafashe twa tudege najyaga nigiragaho, ndeba imibare itugize, ndeba noneho uburemere indege itwara. Indege ingana gutya, ifite ibipimo bingana gutya, itwara ibuye ringana gutya. Mfata ryabuye ndishyira ku munzani, menya ngo rifite amagarama angana gute. Aya magarama noneho ndafata nyagabanya ubunini bwa ya ndege. Mbamubonye imibare ingana nuko nakora indege, nanjye njya ku munzani, mfata ya mibare yanjye
nyikuba inshuro zingana na za zindi nabonye ya ndege yatwaraga ryabuye. Ubwo nanjye mbabonye ishusho ingana n'ikintu kingana n'ikizantwara. Ubwo rero ndarangije nicara hasi ndatekereza ntese ubu iyi ndege ngiye nzayikoresha iki? Urabona ko iyi ndege ntoya nakoraga nayikoraga mu mikwege, nkayikora mu mpapuro, none indege ngewe nzagendamo izabikoze mu ki? Arice ndatekereza nsanga iyo ndege yanjye ku bushobozi mfite nayikora mu biti, ku bushobozi mfite nayambika umwenda, ariko umwenda ugomba kuba ari umwenda mushya. Nicara hasi ndeba uwo mwenda uzaba ungana gute, ndabishushanya ndangije se kuwudoda nzawudoda gute, byose ndabitekereza ndangize ndavuga ati ngiye gushaka amafaranga. Shaka amafaranga, ndumva naraguze ibizingo, naguze ibizingo bibiri by'imyenda mishya, balance kira bira bizingo by'imishya bimwe by'amatisi cyangwa se naguze icyo gihe naguze umwenda witwa Popoline mushyashya. Naje kuza kubwira ubuyobozi ndababwira ati mwashobora kumfasha nkabona ibiti mu ishyamba. Barambwira bati nta kibazo genda. Ibiti muri make ubutangiye kubona inkunga y'ibiti kugira ngo bashe kugera ku ndozi zawe. Yego. Ese ko tuzi ko abantu benshi bagera ku bintu nk'ibyo cyangwa batekereza cyane nk'uko watekerezaga, tuzi ko barize amasiyanse cyane, we wagenderaga ku mibare, wagenderaga kuki? Ni hari aho wari warabibonye, hari umuntu waba warakopeye wenda akagerageza gukora ikintu nk'icyo, kuko twese tuzi ko iyo turi abana tureba ibintu runaka. Ni ifoto y'indege wabonye gusa cyangwa wabonye n'ahantu bazikorenda bakazikanika biguha iyo inspiration cyangwa se icyo gitekerezo cyo kugira ngo nawe uzayikore? Ntabwo nigeze ngera aho bakora indege, gusa nakubwiye ko nayigendeyemo kenshi. Ibyo nibyo byatumye ngira umutima wo byangiyemo ko numva nanjye nakora indege nanjye nkayigendamo. Noneho ku byerekeye by'imibare, aho nari narize, nari nararangije amashuri 6 abanza, nari nzi gusoma no kwandika, nari nzi gusoma Igifaransa, nari nzi imibare, nzi no gushushanya bya mpande enye, ku buryo ushobora kureba ikintu ukagenekereza ukagisura, cyangwa nanagitekereza nkamenya kugishushanya, nkamenya no gukora n'imibare yacyo. Noneho rero ndamaze gukora ikintu kinini, ubwo naragiye mfata ibiti nkajya ndeba ibiti bimeze nk'ibyo nshaka, nkabishishura nkabitunganya. Ndangije shaka imisimari, shaka imigozi y'amishipiri. Imigozi y'amishipiri ndumva muyizi, ngiye bakunda turayizi imishipiri. Ndangije ndatangira rero ntangira guteranya cya kintu cyanjye. Natekerezaga ko icyo kintu cyanjye, urabona ka kantu ka kadege kanjye gatoya nari mfite ahantu naterekaga ibuye, ariko ngewe nanjye nararebye nsanga kugira ngo iyo ndege yanjye ishobore kuzagenda, ntago urumva ko ntago urabona iyo kari hagati niho kagenda neza, kajya ku ruhande kagakata, kajya imbere gato kakururuka. Urumva ko ngewe ahantu nagomba nashekereze ko kugira ngo nge muri iyo ndege yanjye, icyambere ngomba kuba niziritse, ngomba kuba ndi kumwe nayo, kandi ngomba kunyeganyega, ngomba kukwerekera aho nshaka nkurikije uko nshaka kukiyobora. Ubwo rero nakoze ibiziriko, maze kucyubaka nakoze ibiziriko nyihambira ku mugongo wacyo hejuru, manura iyo migozi ku buryo nuvuga ngo iyo nabwo nashaka kugira ngo nkigurutse, nagifataga nkambara imigozi nkizirika. Ariko byagenda bite kugira ngo ushobore kuyobora? Nuvuga ngo uburemere bwanjye nibwo buri buze gutegeka ya ndege yanjye. Nta nubwo nari narayise indege, ariko nari narayise ikigenda muyaga. Ikigenda muyaga yari yarasohotse no mu mva yitwa ikigenda muyaga. Ukuntu umenya umuyaga uhari n'umuvuduko w'umuyaga, nari narakoze akantu kanyereka umuyaga uturuka hehe, umwe kwerekera hehe, umuvuduko w'umuyaga ungana gute. Kubera muri cya gihe nari ndimo kwiga, hari igihe natwoherezaga tukagira impanuka, umuyaga ukadukubita kakibirindura. Nuvuga ngo iyi gihe niba twari dufite wenda tuvuge nk'igihe cy'izuba, ariko icyo gihe cy'izuba kikaba kiri buze guhinduka, haza imiyaga isobetse. Iyo miyaga rero ishobora
Ese uvuze icyo ngicyo cy'uko wenda yabaga yagira impanuka mu kirere, ntekereza niba iyo ndege yawe waratekereza gushyiramo moteri cyangwa se niba waratekereza ko wakoresha imbaraga z'umuyaga bitewe n'igihe runaka cyangwa se na sezo y'ikirere, wigeze utekereza ko yo ubwayo ishobora guhaguruka isaha iyo ari yose? Nuvuga ngo iyo yari intangiriro nari ndimo, nuvuga ngo nari natekereza ko byanyuze mbere na mbere mbanze ndebe ko ibyo bintu bishoboka. Nuvuga ngo ubundi nuvuga ngo umushinga wahagaraye naramaze kubona ko byanze bikunze ngomba kuzashyiramo moteri kugira ngo igihe cyo ari cyo cyose umuntu ashobore kuba yaguruka. Nuvuga ngo nakomeje kubikora gutyo, ariko byaje kuza kugeraho kubera ko iyo nabaga nyijyanye ku musozi, ariko ubwo nari ntarutse gatoya, narayubatse nyigira kinini cyane, noneho nkijyana ku musozi noneho. Ariko nayijyanye ku musozi abaturage bazi neza ko n'ubundi nshaka kuzaguruka, kuko nayikoraga bareba, kuko icyo kintu ntabwo cyari na kinini, ntabwo wagikora ugihishe, nta nubwo wagikorera mu nzu. Yari ifite metero 580 kuri 60 z'ubugari. Urumva ntabwo icyo kintu wagikorera mu nzu. Noneho rero twakijyanye ku musozi turacyambika, abaturage batuye bose hari no mu gihe cy'ishuri, kubera ko nari ntuye hafi y'ishuri, ishuri ryose byarasohotse mu mashuri, barimo bati wape ntabwo musohoka, banyura mu madirishya. Nuvuga ngo haje abantu ntabwo ushobora kugusobanurira ukuntu banganaga. Dorote, harya nawe warahaje icyo gihe cyangwa wigomeye mu rugo? Noneho ubwo abantu urumva hamwe, abantu bamwe barimo kuvuza induru, abandi barimo kuvuga bati umuntu arapfa, bamwe mbese no kuvuga ngo byari ikibazo. Ariko uvuze uburebure bwacyo cyangwa se ingano y'indege yawe wari umaze gukora, ntekereza kukubaza umubare w'abantu wateganyaga kuba bajyamo. Ese wumvaga ko baramutse bagiyemo ubwo baguruka bakajya hehe? Ni gahunda y'imihahirane y'uturere n'utundi, watubwira muri make kugira ngo intego wari ufite hagati aho ngaho, kuko icyo gihe ntekereza ko wari utari washyiramo moteri, kuko n'ubundi niba warateganyaga kuba yatwarwa n'umuyaga wo mu kirere, ese wateganyaga ko iramutse umuyaga uyihagurukanye kumva ko iraza za mbaraga zituma imanuka zikabura, cyangwa umuyaga ukaba ushobora kuba watwara indege yawe mu cyerekezo aho ushatse, wumvaga ko ubwirinzi wari ufite hagati aho ngaho n'ubuhe bwo kuba indege wayigusha isaha iyo ari yo yose ushaka kugira ngo igwe? Ikintu cya mbere cyo nabanje kuga ikirere. Nuvuga ngo mbere y'uko ikirere gihinduka, ntago nuvuga ngo niba mvuze ngo ngiye kujya kuguruka, ibyo byose nabaga nabanje kwitegereza ikirere, nkamenya nti ibyo byose nyuma y'isaha imwe ikirere kiba kikitunganye kimeze neza. Nuvuga ngo nyuma y'isaha imwe nagomba kuba narangije gukora imyitozo yanjye kugira ngo mbe nagarutse hasi, kuko nyuma y'isaha imwe ikirere gishobora kuza guhinduka. Ariko ubu kuba niba ndimo gukina, ntabwo noneho ndimo kureba na kakantu kanjye kanyereka niba ikirere kiri buze guhinduka. Nuvuga ngo ubwirinzi bwanjye bwari kubanza kureba ikirere kimeze gite ko ngiye gutembera mu kirere, kuko nubundi cyagiye mbere yuko nakora kinini nakoraga gatoya, natwoherezaga, hari igihe twahuraga n'ikibazo. Ariko kubera nifuzaga kugira ngo natwoherezaga tukagira ikibazo, ko nifuza kugira ngo menye neza mu kirere hameze gute, natwohereza nkareba kumbe ikirere gihinduka ari uko haje umuyaga umeze gutya. Kandi nuvuga ngo iki kirere cyacu iyo ako kantu narakoze kashoboraga kunsobanurira, kanyereka uburyo nuvuga ngo mu gitondo na nimugoroba ntabwo imiyaga yerekera hamwe. Nashoboraga kumenya ngo amasaha y'igitondo aratangiye cyangwa se amasaha y'umugoroba aratangiye. Nashoboraga kumenya ngo igihe nyuma y'isaha imwe cyangwa amasaha abiri ikirere kiraba cyahindutse, ndetse n'imvura ishobora kugwa. Ni byiza, kandi umushinga wawe ndumva ugeze ahantu utangiye kuryoha kandi uryohera n'abantu badukurikiye. Ariko hari akantu uvuze kajyanye no gupima ubumenyi bw'ikirere, ndongera ndatekereza, watubwira muri uwo mwaka warimo ugerageza ubushakashatsi bwawe, kuko tugeze ubu ngubu tekinoloji yarihuse igeze kure. Ngira ngo umuntu ati mbere yo gutekereza gukora indege utekereza kureba ibipimo by'ikirere, ndetse iyo ndege bikaba birimo. Muri iyo ndege wari umaze gukora, haba hari akantu waba warashyizemo ako kantu uri kutubwira kabasha gupima ikirere n'umuyaga urimo, cyangwa ni wowe ubwawe watekerezaga ukavuga uti nkurikije uko ikirere kimeze, hariho umuyaga ungana gutya, uyu muyaga wabasha kugurukana indege mu gihe kingana gutya nkaba nkase ngarutse? Ni ukuvuga ngo ako kantu ntabwo kari mu ndege, ahubwo nari naragakoze nk'agashinga mbere, nk'agashinga aho ngiye kujya kugurukira.
mbere y'uko nguruka nkabanza byibuze nkakitegereza byibuze nk'amasaha nk'abiri nkareba imikorere yako, umuvuduko w'umuyaga, amerekezo y'umuyaga, kuko byanze bikunze iyo ndege kugira ngo nyigurutse nagombaga kwerekera aho umuyaga uturuka. Niba ntibeshye mu buryo bwo gusobanurira abatukurikiye, ako kantu kari kameze kakoraga nka radari cyangwa se wenda kagakora naragakoze ku buryo umuyaga iyo ukagezemo gahita kikaraga, ariko muko kwikaraga kaba gafite igice, nuvuga ngo ahantu hikaraga habaga hari inyuma gafite akantu kareba imbere gasa, nari naragakoze mu mukwege, ariko ahandi inyuma nari naragakoze mu gishashi cya plastique gikomeye, ku buryo umuyaga iyo wabaga uje ukagikubita ukagakubita hano ahandi hikaraga hahitaga hareba inyuma aho umuyaga werekera, noneho flash yako igahita yerekera aho umuyaga urimo kuva, ugahita uvuga uti indege yanjye umunsi ndayigurutse yerekera hariya. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze niba ushaka kuguruka urerekera hariya, noneho ariko noneho ukareba umuvuduko kari akantu karimo kwikaraga gute, umuyaga ni mwinshi cyangwa ni mukeya. Hari igihe noneho rero bya bintu nahoze nibabwira ko hari igihe cyashoboraga wabaga utegereje ko igihe kigiye guhinduka, kandi wenda wabonaga hari umucyo, hari igihe wajya kubona ukabona kerekeye hano, wajya kubona ukabona kerekeye hano, wajya kubona ukabona kerekeye hano, kandi noneho ukabona noneho n'umuvuduko wako wabaye mwinshi. Ndumva umushinga tuwugeze kure. Muri make ugeze ahantu, sinzi niba udusobanurira indege wari umaze gukora, utubwira ubunini bwayo na mezire zayo, ariko nturatubwira niba warayicayemo koko, cyangwa se hari indege igira abadereva barenze umwe, nimba warageragezaga wenyine nabyo urabitubwira, cyangwa se niba hari undi muntu wari ufite mwafatanyije kugira ngo mujye kwesera iyo ndege yanyu. Ese byaba byarabaguye amahire mugiye kwesera, muva ku musozi mugera ku wundi murongera muragaruka, cyangwa tubwire mu ncamake z'urwo rugendo rwawe kuri iyo ndege nini wari umaze kugeraho, cyane ko watubwiye uburyo watangiye gukora utudege dutoya ugashyiramo ibuye, ndetse ushyizemo ibuye igenda neza kuruta uko yagendaga yonyine. Turakomeza utubwira tugeze kuri ya yindi nini. Ntekereza ko ari yo wagiye no guhagurutsa abanyeshuri bakaza ndetse n'abantu benshi bakaza. Icyo gihe yagurutse gute? Ishusho we wayibonagamo n'ibyishimo wari ufite ugiye kwesera indege yawe, yaragurutse cyangwa se byaragutengushye urongera usubiramo umushinga wawe? Ukuntu byagenze rero, ubwo twayigejeje ku musozi abantu, ariko hari umuhungu nari mfite twakoranaga wafashaga gukora iyo ndege ndetse no kuyambika n'ibiki byose. Ubwo twageze aho tugomba kuyigeza, tuyambika ibyangombwa byayo byose, nanjye nari niteguye ko ibyo byose nshobora kugira impanuka cyangwa nkagaruka amahoro ntawamenya, kuko nibwo bwa mbere ngiye kugerageza icyo kintu. Uraza no kudusangiza imyambaro wari wambaye n'uburyo wari wumva ko iramutse igutengushye igahanuka mu kirere wagera hasi umeze ute? Ko tuzi ko iyo habayeho karashinga cyangwa se kugwa kw'indege ibibazo bivuka turabizi twese. Wowe wumvaga ikintu cyaguteraga ishyaka cyatumaga wumva ko igikorwa cyawe ugomba kukigeraho ni igiki? Ikintu cya mbere nari mfite icyizere, kubera tundi twa mbere nari narakoze, mbona ukuntu twagendaga, nanjye naravuga nimbona ngurutse nkakurikiza amategeko, nkirinda guhubuka, niba nshaka gukata nkagenda gake, niba nshaka kururuka nkagenda gake, kuko uramutse ugiye cyane cyamanuka nk'ibuye. Niba ugiye cyane nanone ishobora no gukata kugeza ubwo yituye hasi. Ni ukuvuga ngo byose wagomba kubikora ku buryo bworoshye. Ubwo rero nubwo nabibonaga birimo kugenda, ntabwo ngiye nari ndimo. Icyo gihe rero nibwo ngiye kumva ese bimeze bite. Cya mbere no kwicara mu ndege wakoze urimo kuva hehe. Ndangije ngenda nicaramo, ntegereza ko indege yanjye izo guhaguruka. Kugira ngo ihaguruke se n'ibiti byagombaga kugenda gute? No kwishitura. Kugira ngo noneho nanjye byibuze nyongerere ka kantu ize guhaguruka, ni ugufata wa muyaga urimo kuza, noneho nanjye ngiye ngahaguruka nkayiterura.
none se Anasta uvuze gushitura nibuka ko wenda ngenzi njya numva abantu ngo bashituye imodoka n'ibindi bintu ariko bashitira ikintu gifite amaguru cyangwa gifite amaboko amapine abasha gutuma kimotiva cyangwa se gikora muvoma kikavaho kiri kikajya ahandi. Iyo ndege yawe ubusanzwe yari ifite amapine cyangwa se wenda hari ukuntu wabigenzaga kugira ngo ubashe kwishitura wifashishaga iki? Mbona babwiye ko mbere yuko nyikora nagendeye ku gisiga. Nuvuga ngo igisiga kugira ngo kiguruke gifite amaguru abiri. Ubwo rero nanjye igisiga cyanjye, icyo gisiga cyanjye, iyo ndege yanjye, icyo kigenda muyaga ntabwo yari indege. Icyo kigenda muyaga cyanjye amaguru yanjye niyo yera amapine yacyo. Ayawe cyangwa ayanjye. Nuvuga ngo nari narakoze akantu k'agatanda imbere ku buryo niba nihuse igahaguruka igihe mfata amaguru yanjye nkayatereka kuri ka gatanda kanjye. None hasigaye noneho rero hakasigara ari ukwiyobora. Icyo gihe sinzi ntabwo tubwiye niba utubwiye uburyo iyo ndege yari amaguru yawe kugira ngo ibashe kuguruka, ariko ntudusubije nimba warabashe kwicaranamo n'undi muntu mugahaguruka. Iyo ndege ntabwo washoboraga kuyijyanamo n'undi muntu ngo mushobore, kuko ntabwo washobora kuyobora ubuzima bwa uburemere bwawe n'ubwa mugenzi wawe. Ni ukuvuga ngo icyo gihe navuga ko iyo ndege yanjye nari nakoze, navuga ko ari nk'igare ndetse rya siporo, kubera kuko ntabwo rifite ahandi hantu umuntu yicara, kandi kugira ngo iyo ndege yawe ishobore kugenda ni uburemere bwawe buri buze kukuyobora. Uramutse rero uvuze ngo ugiye gushyiramo abantu babiri, icyo gihe byakugora, kuko ntiwabwira mugenzi wawe ngo reka twerekere ku ruhande rumwe, mbese byagorana. Ni ukuvuga ngo wenda ibyo bintu byari kuzaza nyuma maze kubona, kuko ubundi nyuma icyo cyari igitekerezo, ariko nyuma ho nari natekereza ko dushobora kuzashyiramo moteri. None icyo gihe hajyamo moteri, ko iyo moteri yo ifite imbaraga, ifite gukura umuyaga mwinshi ku buryo washobora gushyiramo mugenzi. Noneho ibyo kubiyobora byaba byoroshye cyane. Tubwire muri make intego yawe nyirizina, niba kandi waruhuye n'imbogamizi zituma umushinga wawe udakomeza ngo ukure, nabyo bitubwire. Intego nari mfite yari yo gutembera, ku buryo natekerezaga ko nshobora kuva nkangaha nkaba najya i Kigali, nkaba najya i Cyangugu, kandi nta kibazo mfite. Ni ukuvuga ngo muri make nari mfite intego yo kumva ko byanze bikunze nanjye najya ntembera mu kirere nta kibazo. Noneho rero naje kuza kuri uwo munsi wa mbere, ubu naje gushaka kuguruka indege ishaka kugonga igiti. Ubu tugira akantu kameze nk'impanuka gakeya, wa mugenzi wanjye araza aramfasha ankura muri ya migozi, kuko yari isa yafashwe mu giti. Ubwo noneho hari abantu benshi, icyo gihe rero hari abantu batuyoboraga bitwaga bamwe ngo ni ba responsable, abandi ngo ni abaserire. Bahise bavuga ati mva rero uyu muntu rero ibyo byose tukwiye kumuhagarika. Icya mbere atuma abanyeshuri batiga, agatuma abagore badateka. Nta munyeshuri wize uwo munsi, nta banyeshuri, nta bagore batetse. Abashumba icyo gihe inka baraziragiraga ku misozi, barazita, bari bahakanga bahe bose barabitaye. Mbese nuvuga ngo uwo munsi ibintu byarangiritse. Baturiya muntu ni ukumuhagarika kubera kuko arangaza abantu. Ubwo byagenze bite rero? Ubwo hari igihe bajyaga batanga ibibazo kuri komine, nagiye kuri komine ndavuga ati umunsi ugeze ndagenda njyayo, wari umunsi w'ibibazo. Ubwo ariko nageze kuri komine bashaka kungirira nabi, bavuga bati dore wa muntu w'umutekamutwe n'ibiki. Ariko ndavuga nti ntabwo ngenda ntabajije, ndabaza wenda bakora ibyo bashaka, ariko ndabivuga bambwire niba badashaka ko nkomeza gukora, kubera ko numva ibintu bindimo byibuze nareba nk'ahandi nazajya gukora wenda bashobora kubyemera. Naragiye nsanga umese aho hari igihe kiragera, ndavuga ati narinje kubabaza, mfite ubushakashatsi bwo gukora indege n'ibiki. None rero nagiye kuguruka, barambwira ngo sinzongere, ngo kubera ko birangaza abanyeshuri, ngo abagore ntibateke n'abashumba ntibaragire n'ibiki byose. Nuko none rero nagira ngo nkore iki, mbigenze gute? Buri wese bari harambwiye ati uva rero, ati rwose ngo haye uburenganzira. Niba banavuga ko wasaze, ntabwo ari usaze wenyine. Uko yakubwiye ati none se abagore babo n'ibiki byose nabo bashobora kuba basaze. Abanyeshuri bagomba kwiga,
abagore bagateka, mbese imihigo yose igakora, ariko nawe ugakora imirimo yawe. Ubwo rero naje gukomeza nkora, ariko byageze aho haza minisiteri, icyo gihe yari minisiteri y'ubukorikori n'inganda, haza n'abantu baturutse muri University Butare baje kugusura mu rugo. Baza kunsura, mbese nuvuga ko ibyo bintu byarumvikanaga, baza kuza kunsura. Barahaza, bahageze bati tabaro, bati ko twumva ibintu ukora n'ibiki byose, ariko ubwo urumva maze kumva ko ndimo guhura n'ingorane, naje gutekereza ariko se kugira ngo abantu mbereke kuko ibyo nkora ko mba nabitekereje kandi nabyize ari ukuri, nakora iki? Sinzi ukuntu naje kuza gusubira inyuma gatoya, nkora akantu kitwa telefone. Sinzi, nuvuga ngo nitumanaho umuntu ashobora gukora akavugana n'abaturanyi be, ariko amajwi akagenda mu nsinga, ariko ukaba ufite nimero, ukavuga niba ushaka guhamagara iwawe nkakanda nimero tukavugana, niba ushaka gutuma, mbese nuko byari bimeze, kitwaga telefone. Ndangije gukora ubwo noneho ubwo bayobozi universite na ministeri baraje barebye basanga ibyo bintu kuko ndabikora, bambwira ati noneho rero tugiye kuguha umwanya uzagenda bitunganye byose neza, tuzaze kukureba. Ubwo nyuma y'amezi nk'abiri baraje basanga ya ndege yanjye narayitunganije n'ibyo byose, ndetse narakoze n'akadege gato noneho kirukanka ku butaka. Kubaraje rero barambwira bati ubwo byose narabiberetse n'ukuntu iyo ndege yanjye igomba kuguruka n'ibiki byose, barambwira ati rero tugiye kugufasha, iyi ndege wowe witonze itazakwica, reka duhere kuri ibyo bindi byoroshye, ariko n'iyo ndege yawe noneho uyikorere pla kugira ngo tuzagufashe gushyira mu moteri. Ubwo baraje barambwira bati duhereye kuri telefone, hano twari dufite superfeture yarimo ibyumba 18. Urabona kugira ngo umuyobozi kugira ngo akenere ikintu muri biri biro, icyo gihe kubera ko nta telefone zari ziriho, bagombaga gutuma umuplanto genda ijye kumbariza, ariko icyo gihe naragiye bampa icyo kiraka cyo kwenstaramo bya bintu byanjye, ku buryo umuntu wese mu biro haba yabaga ari yashoboraga kuvugana n'ibindi muri office. Muri office. Wenda ntago dutandukiriye gato kuri ya ndege yawe, ariko nanone wadukurikira kuko icyo gihe ntago telefone zari zakagerwaho ina, ku buryo waba warafashe iyo telefone izambere tuzi ko zari telefone fix zino zabaga mu ngo z'abantu. Wewe wagendeye kuki kugira ngo iyo telefone? Iyo telefone yanjye yakoreshwaga n'amabuye. N'amabuye yajyagamo. Yabaga ifite akaboite kajyamo amabuye, noneho ukaba warakoze centrale, ugakora centrale. Ugakora centrale ya mazu yose ukayishyira hejuru. Noneho insinga umanuye muri buri biro zose zikaba zihuriye kuri centrale, ariko noneho muri buri biro hakaba harimo akaboite kariho amanimero ya buri office, ku buryo niba superfe ashaka guhamagara muri office yihe yahitaga kanda akavugana na office ya yindi, ndetse n'abandi bari muri office umwe muri bo yashaka kuvugana na mugenzi we akakanda kuri nimero ya mugenzi we akamuhamagara. Ariko nuvuga ngo centrale yabaga iri hejuru, ariko noneho havuye n'imigozi iturutse kuri centrale ijya muri buri cyumba. Ese waba warabikoze muri Ngororero honyine cyangwa hari n'ahandi hantu waba warabikoze? Kuko ibyo numva ari nk'iterambere ryari rije mu karere ka Ngororero. Ni nge aho ngaho nuvuga ngo nari narabikoze hari iwanjye, hari n'abandi babakire bazaga bakavuga ati ndashaka kujya mvugana n'umuturanyi wanjye, akaza akampa amafaranga nkamukorera. Ariko mu buyobozi hariho nane nabikoze. Nyuma yaho ibyo bintu najyanywe, nuvuga ngo hari bansabye kujya kumurika ibyo bintu byanjye muri 87 niho nagiye kubimurika, bareba basanga, kubera ko iyo bamurika bagendaga bareba ibishimishe n'iki byose, baza kuza kumfata rero banjyana muri université kujya, hari ibintu bitaga journée scientifique. Nuvuga ngo ibyo bintu navuga ko ni imurika bwenge, niko nabivuga, kugenda ukamurika ibintu byawe ukavuga n'ukuntu wabikoze bakaguha amanota. Ubwo nuvuga icyo gihe nagiyeyo muri 88
hamwe n'inganda zikorera mu Rwanda twese icyo gihe ndumva narabaye uwa gatandatu. Bampa n'igihembo, bampa na certificat ndumva nyifite hano. Certificat yuko wagerageje gukora, nagerageze gukora ibintu kandi noneho by'ubwenge biturutse mu mutwe wawe. Biturutse mu mutwe wanjye. Ubwo rero iya plan bari banasabye muri ministeri narayitanze. Urabona ko hari muri za 88, 89 bavuga ko baza kunyoherera kubera ko hano mu giturage nta mashanyarazi twa dufite, baza kumpa imirasire y'izuba kugira ngo n'igihe cyose nshobora kwiga nzanye nshobora kwiga ntago mgiye kwigira kuri peteroli. Rero byaje kuza kubita hariya muri za ntuza muri make cyane uvuga ngo iyo ndege yashoboraga kuba yava nkangaha ikaguruka nka metero nk'ijana cyangwa se nka 50 ukunyira nkayururutsa. Niye mpamvu yatumaga ntajya kure kuko numvaga ntari nayimenya, mvuga nti ishobora kujya kure nkaza guhura n'impanuka nkapfa cyangwa nkavunika. Ugeze ku kiraro ndakubaza, tuzi ko abantu bose bagurutse indege bisaba ko barize ayo masomo, ariko nkurikije ikiganiro twagiranye numishe ko byose byazaga ku bitekerezo byawe, ukicara ukavuga uti no ndege nayikora gutya, ndetse wamara kuyikora ukiga n'uburyo uzanayitwara. Wigeze utekereza ko wajya kwiga ibijyanye n'ubumenyi bw'ikirere cyangwa se n'ubumenyi bwo kuba watwara indege, cyane ko inaha mu Rwanda icyo gihe nta mashuri cyangwa se ubumenyi twari dufiteho ku bintu bijyanye no gutwara cyangwa se ubutwazi bw'indege? Byari bihari kandi nayo icyo gitekereza kuvuga ngo najya kwiga, sinari nzi naho najya kubaza ngo banyigishe gutwara indege. Muri make ubwo urugendo rwa rw'indege rwarangiriye aho ngaho, rurangira byageze aho bikubitwaho na ziriya ntambara zateye muri 94. Hanyuma se b'abanyeshuri muri kaminuza bavuze ko bazaguha moteri yo gushyira mu ndege yawe, byarangiye batayiguhaye? Byarangiye gute? University ariko yaramfashije. Bakimara kubona ko mfite ubwonko bumeze neza, bampaye amahugurwa. Bampaye amahugurwa urabona nka biriya bintu bya electronique biba bagizwemo, harimo za circuit intégré, harimo ama resistance, ama transistor, biki n'imikorere yabyo byose. Baragiye baravuga ati umuntu uri mu gukora telefone ibi bintu atana na byiza ari ukugenda akurikira gusa ibintu nk'ibyo ngibyo byose mbese bijyanye na electronique. Ikindi cya kabiri, muri université ikibazo cyose bari barambwiye ko ikibazo cyose nahura nacyo mu byo ndimo gutekereza gukora nabiyambaza. Nuvuga ngo nari mfite, bari barampaye uburenganzira bwo kugira ikibazo cyose mpuye nacyo najya muri université, kandi bakavuga bati uzajya uza muri université, tike tuzajya tuyikwishyura, aho kurara tuzajya tuhishyura. Ni ikiganiro cyiza tugiranye kandi ntekereza ko n'abandi bantu bitinya. Nibutse abantu badukurikiye ko n'ubundi ari izi ndege tugendamo, ibintu byose ari imodoka, mbere y'uko bijya mu muhanda cyangwa se indege ijya mu kirere habanza kuba abashakashatsi bagatekereza imikorere ya cya kintu, bamara gutekereza imikorere ya cya kintu hakabaho noneho gupratika cya kintu nyirizina bavumbuye. Ngira ngo uyu musaza Anastase nawe turimo tuganira nawe ni mu bushakashatsi nk'ubwo yakoze, kandi murumva ko yari amaze kugera kure cyane, nuko wenda atabonye bitewe n'ahantu yari ari. Urumva ko no kujya gufata amahugurwa muri Université y'u Butare ni urugendo rutari rutoya, uvuye hano Ngororero iburengerazuba ukagenda ukagera i Butare. Ndumva iyo ndege uvuga ngo uyu munsi bimeze bite noneho. Uyu munsi numva ibyo ndamutse mbonye ubushobozi, ibyo nakosora ni byinshi cyane, kandi n'ibyo nakora byaba byiza kurushaho. Ku kirekeye nanone iriya ntuza wenda sinzi niba turi bigaruka iriya moteri à vapeur, nayo uyu munsi umuntu ashobora kuyikora ku buryo ishobora kugira akamaro, yatugirira akamaro, kubera ko icyo gihe ibikoresho nakoresha ibikoresho bidashobotse, ariko uyu munsi umuntu ashobora gukora n'uruganda gukora ibintu runaka akoresheje iyo mashini. Ibyo ari byose nkurikije igihe wahereye umushinga wawe ukagerageza n'ubu, hari iterambere rigenda ryihuta naryo ubwaryo, hari n'ibyo twagezeho. Byumvikana ko nindaga kukubaza niba icyo gihe baraguciye intege cyangwa se wenda warabonye indege itabasha kujyamo moteri bigatuma umushinga wawe uhagarikira aho ngaho. Nyuma yo gutekereza ibyo byose ukabona moteri ntabwo igiyemo,
uragenda uhabwa amahugurwa muri kaminuza i Butare, ndetse ubasha no kumenya ya masirikwe integere. Ntekereza ko niba barakubwiye amasirikwe integere bakwigishije n'umumaro wayo ndetse n'ayo ma resistance, kuko muri electronique dusangamo ibintu byinshi cyane. Ndibutse n'abadukurikiye ko indege yakoraga cyangwa se izo telefone zose tubisanga muri electronique. Electronique rero hari ibintu byinshi cyane kandi bitandukanye, ndetse ndababwira ko n'ubu mu Rwanda dufite amahirwe ko n'izo ndege zirahari, zarahageze, ndetse na telefone zirahari. Nyuma yo kubona ibyo bintu byose wagiye utekereza kera utari wabibona ku isoko cyangwa se hirya no hino mu baturanyi bawe, ubu ngubu ukaba ubibona. Iyo ubibonye usanga waracikanwe, usanga baragutanze umushinga wawe, ubitekerezaho iki? Ese wowe ubona ari iki wabura, cyangwa se niye nyunganizi wavuga ati njye ndamutse mbonye iyi nyunganizi nabasha kugira ibitekerezo nkubaka kino kintu kandi kikagirira abanyarwanda akamaro? Ntabwo navuze ko bantanze umushinga wanjye, kubera ko n'uyu munsi icyo gitekerezo ntabwo kize kimvamo. Ndamutse mbonye ubushobozi nagikora, ariko maze kubona ko ubushobozi ntarimo kubona, byatumye noneho nongera nyura mu yindi mishinga. Ariyo mpamvu natekereje ubwo nyuma. Urabona ko icyo gihe nyuma y'uko wenda ibintu bya iyi ntambara ya jenoside yakorewe Abatutsi imaze kurangira muri za 1998, ubwo nibwo natekereje kuvuga ati noneho rero ngiye kongera gusubira mu bintu byanjye, ariko ngomba kugira ibintu mperaho. Ikintu naherewe icyo gihe nabanje gukora akantuza ka microphone sans fil. Microphone sans fil. Nibutse abadukurikiye ko microphone sans fil ni za mikoro ushobora kuvugiramo ibyo uvuga bidasabye kuba ufite umugozi ugiye kugira ngo ugere muri bafure. Ako ka microphone rero, utwo twa microphone rero nakoraga, ariko niye mpamvu imbere nari narakoze ya telefone, no kubera ko nakoraga amaradiyo. Amaradiyo yatumana ubu n'ubundi radio byanditumanaho. Ni ibanga nabaga nakuye muri radio akaryo nkoresha, none nkajya mfata amasinga nkohereza amajwi ku buryo uriya muntu navuga biri buze kuza bikanya muri ahandi no muri ijwi rikaza rikangeraho. Noneho rero iyo ako ka telefone nako nakoze, nako ibyo banga nako narikuye muri radio, ku buryo washobora kugira gutya ako ka microphone ukagakora, wamara kugakora ukagaha n'umurongo, ku buryo niba ukavugiyemo hano abantu muturanye hano hafi bose bashoboraga kumva. Ntago ari ngombwa ko umuntu wese ufite radio ya FM yashobora gucuranga akagwa ku murongo akabyumva. Ndumva izo dukora n'intuza twiziza umunsi w'igihumbi kimwe magana cyenda insinzi y'igihumbi kimwe magana cyenda 1998. Ubwo rwose hariya mu Ngororero bakoresheje ako kanoza kanjye. Nari nababwiye bantirire amaradiyo manini, tumanika hirya no hino, ku buryo ari imbyino, ari amagambo, byose babivugiraga muri ako kantu nari narakoze. Nuvuga ngo wavugiraga muri ako ka microphone bigahita bijya muri za radio bazanye nini. Noneho ku buryo n'umuntu wenda tuvuge utenga hariya hakurya nta nzitizi zirimo, nawe akaba yabisangamo, akaba yabyumva. Hano umuntu ashobora guhita yumva ati se ari icyo, iyo twumvishemo radio twumvamo icyo bita emeteri, cyangwa se kimwe mu bishobora gutuma amagambo uvuga agenda. Wewe iyo emeteri wari uyifite, wakoreshaga iki kugira ngo ubashe kumvikana ku murongo wa radio? Muri telefone bamwe muri radio harimo radio cassette. Radio cassette ifite akantu gafata amajwi gatoya kaba karimo, kariya kantu naragafataga nkakora plaquette, ariko n'ubundi ya radio nkagafata ngagashyiraho. Ako kantu rero niko kafataga amajwi. Noneho kamara gufata amajwi kuri ntuza kuri ako ga plaquette nari narashyize akantu ka antenne kayo, kantene, ku buryo ayo majwi ako kantu kakoreshwaga n'ubundi n'amabuye. Ako kantu warakavugiragamo kagafata ijwi ryawe kakarihindura amashanyarazi kakanyuruza muri ka kantene, kubera umurongo wagahaye, kandi umurongo washobora kukuhindura. Tuvuge nk'urugero, wenda tuvuge nk'ubu ngubu uramutse ngakoze nafataga radio nkayiyegereza FM, nakumva irimo kuderanja umurongo wa radio usanzwe, nkawuhindura nkawigizayo ku buryo ujya hagati na hagati, ku buryo udashobora kuderanja, kuko nuvuga ngo ni kabaga gahise kahitoga gahinduka emeteri, ku buryo umuntu uri hariya hakurya
niba yacuranze ashobora akumva guye kuri icyo gihugu akavuga ati hano hari igihugu yakumva niba ari ibitaramo niba ari amagambo nk'ubu cyangwa nk'ibigo biganiro turimo kuganira hano niba twari tugafite ahangaha ubu abantu duturanye hano hafi ngo ako kantu niko nahereyeho ndangiye ndavuga ariko aka kantu kwari kwerekana gusa nuvuga ngo icyo nagira ngo numvikanishe mu bantu badukurikiye kuko tuzi ko kugira ngo ijwi rigende hari amasirikwente gere hari amaresistance ye hakaba niyo emeteri utubwiye ko rero wifashishaga indi plaquette yo muri radio abandi bakoze kugira ngo ukurikije ubushakashatsi bwawe ukavuga uti iyi yabasha kunjyanira ijwi aho nshaka kugira ngo ndigeze ukayiha umurongo runaka. Hari ikindi kintu waba waragezeho cyangwa se gifitiye rubanda nyamwinshi akamaro kugira ngo nacyo ukidusangize? Nyuma y'iya telefone iyo microphone sans fil nahise ntekereza imigezi, ndavuga ati ngiye gushaka imbaraga zo mu migezi, nimara kuzibona nkoremo. Icyo gihe kubera hari ubukene buteye inkeke intambara zirangiye, nkore amashanyarazi cyangwa nkore imashini isya imashini zisya imyaka kugira ngo mbone ikintunga. Ubwo rero naraje ni imigezi nza kuza kwiga n'umugezi hano hirya kano kagezi kitwa Muhuri aba ariko nkoreraho inyigo, ndangije ndakatunganya neza, nza kuza kubona ko amazi ahari ashobora kubyara amashanyarazi. Nabaje kubona amashanyarazi ya mbere nabanje kubona, nabonye amashanyarazi afite voltage 6 voltage 6 murebye nsanga iwo muriro nta kintu nawumaze, kuko ntekereza ko ibyiza ndamutse mbonye umuriro ufite voltage 12 kandi zifite ingufu arizo nabyaza amafaranga, kubera ko abantu ba hano bashoboraga abanyamadini cyangwa se nk'abantu bishoboye bashaka gucuranga ibintu by'ibyuma biremereye bacurangaga batiri bakajya kuzishariza Muhanga cyangwa se Muhanga niho bajyaga kuzishariza. Ndavuga nti mbonye 12 byamfasha. Ubwo nakomeje ndiga neza nkora ibitembo mu ntuza mu madebe ya usa. Urabona tutudebe tw'amavuta ya usa nitwo nakoze mu bitembo kuko nta bushobozi bundi nari mfite bwo kuba nagura ibindi bintu. Nakoze ibyo bitembo ndabiteranya ndangije nkora ka alternateur nakunda mfata amasinga ya kakari kabyara 12 volt ndamafata insinga ndagenda ndazongera ndangije ngashyiraho 12 volt ndazibonye. Maze kuzibona ikintu nakoze nta batiri nari mfite, nabwiye abaturage batuye ngaha umuntu ufite batiri cyangwa se barokore muze mwajyaga mujya gushariza igitaramo muze hane muzane batiri mbashyiremo umuriro nta mafaranga mbaca mwebwe no kugira ngo mujyane uwo muriro mu ucurange murebe niba hari icyumaze. Twese tuzi ko icyuma cyangwa se amadebe nk'uko yavuze ntagarana bafite mu mazi. Iyo yasazaga cyangwa se ryazanaga umugese wasimbuzaga iki aho ngaho? Dore ukuntu nabigenje nuvuga ngo maze gutekereza ko ngiye gukora igitembo cy'amadebe, nafataga idebe nkarihuza n'irindi, ariko narabanje gutekereza gushaka godoro narasudiraga nkayisiga imbere nkayisiga n'inyuma, kongera ngashyiraho irindi ngasiga imbere ngasiga n'inyuma, bityo ku buryo icyuma ntaho cyahuriraga n'amazi. Nuvuga ngo icyuma cyabaga kiri gifunitse ku buryo ibyo ayo narabikoze. Abantu baje gutwara umuriro basanga ndimo kuba umuriro mwinshi ufite akamaro. Igitaramo basharizaga ku mafaranga 500. Ngewe natangiye kubabwira ntumva rero ntimuzongere gusubirayo, mujye musanira amafaranga 200. Mubwire n'abandi bose bajyagayo bose bazi. Abantu baraje hashize iminsi ishyira kuri 300, hashize iminsi ishyira kuri 400. 400 manza narayamaze hari hafi nk'umwaka, ku buryo byageze rwose mbona amafaranga yo gutunga mu rugo, mbona amafaranga yo kwishyurira abana ku ishuri, abana banjye bariga, abana banjye bararangiza. Ubwo kugeza ubwo noneho rero ayo mashanyarazi nari mfite nageze aho noneho nza kuza kuyongera abarokore hano twarayazamuye tugeza kuri 220 umuriro, ariko nkorera mu kantu kadashobotse. Ubwo ndetse hari igihe kimwe abaminisitiri baje kuza kudusura hano bo mu bikorwa remezo, baraza baransura, barebye basanga amashanyarazi arahari ariko arimo gukorera mu kantu kadashobotse. Baravuga ati tugiye kwiga
ukuntu twagufasha kugira ngo uyu muriro wawe uguzamure kandi n'uwo ushyire mu kantu mu bintu byiza. Banyohereza umutekinisiye wo kuza kwiga inyigo y'uko nabona amashanyarazi nayongera. Barangije barampamagara barambwira bati minisiteri yakwemereye miliyoni 6 zo kugira ngo utunganye umuriro wawe. Ubu naragiye mfata igice cya mbere ndaza nubaka urugomero, nubaka inzu, akazu keza nako mushatse mwaza kuza kukageraho. Noneho turangije ubwo abaturage bahangaha nta mashanyarazi bari bafite. Ubwo mpita mbaha amashanyarazi, urusengero amashanyarazi. Noneho rero abanyeshuri abanyeshuri bo muri aka gace bazaga kwiga hano. Iyo bagiraga ku isomo ry'amashanyarazi bazaga kwiga hano. Abanyeshuri mu mashuri makuru bo muri aka gace bose na za Gatumba na za bose bazaga kwiga ahangaha. Noneho hakajya hazamo noneho n'abanyeshuri bo muri Kiye i Kigali bakaza muri za bisi baje kwiga ahangaha. Kandi iyo bazaga kwiga nabahiga ibisobanuro bibacengera kabisa ku buryo bumvaga baryohewe, bumvaga badashaka no gutaha. Nuvuga ngo noneho rero nyuma y'ibyo abaturage noneho hari abagiye bazana amafaranga ya minerivare nkeya ikwiranye n'ubushobozi bwabo bakaza kwiga amashanyarazi. Ubu hano hirya inyuma y'umusozi hari umuhungu witwa Simoni yaje kwiga amashanyarazi ahangaha. Ubu ngubu afite amashanyarazi we. Abaturage nk'imidugudu nk'itatu cyangwa 4 ku masomo namuhaye. Hari undi mwana nanone wize amashanyarazi hano nigishije. Ubu ngubu yari yarize ubugronome ariko uyu munsi noneho arimo kuyobora akora muri REG. Niwe uyobora igice cya hariya muntu uza kurusuma. Ubu ngubu niwe uhakuriye. Nivuga ngo ubugronome yize yabivuyemo araza yigira iby'amashanyarazi. Hari umugabo waturutse Ikirehe azaje kwiga amashanyarazi. Ubu ngubu arimo gucanira ingo zirenga 200 Ikirehe. Kubera ko nawe yakwigiyeho agenda akora amashanyarazi we. Aka gasantere ubu ngubu uyu munsi kitwa kwa Tabaro. Iyo hageze aka gasantere kose kitwa kwa Tabaro. Kubera iki? Hari abanyamakuru bagiye baza ahangaha, hari abanyamahanga bagiye baza ahangaha, ndetse nababwira ko n'uyu munsi aho kuri telefone ufashe ukavuga uti Tabara Anastase, ariko mbona barabanzaho Anastase ngo Anastase Tabaro, ukakika urahita umubona kuri YouTube wamaze kugeraho, kuri ntuza kuri Google. Kuri Google. Bo birumvikana ku muntu nkawe watangiye gutekereza ndetse ugatekereza n'urubyiruko, si n'urubyiruko gusa kuko buriya biragora kuba wabuze ibintu ukabyihererana. Ni byiza kuba ibyo uzi utarigeze ubyihererana, cyane nk'uko tubwira abanyeshuri bazaga gufata amasomo ku bintu bijyanye n'amasomo ya electricité cyangwa ku bijyanye n'amashanyarazi, kuko niba ibigo byose byaravugaga biti tugiye kureba ahantu umuntu yakoze amashanyarazi, biha umwana cyangwa se bimotiva umuntu kuko avuga ati ibyo ndi kwiga nibuze hari umuntu wabikoze kandi bigirira abantu akamaro. Ndumva hari indi mushinga wumva uri guteganya hagati ahangaha cyangwa se hafi hano, ku buryo umushinga uramutse ubonye ibikorwa cyangwa ukabona umuterankunga wabasha kuwuzamura ukagirira abanyarwanda akamaro? Inshinga ndayifite rwose. Nuvuga ngo iyo ntekereje ikintu ndacyandika nkanagishushanyo nkurikije ko ngitekereza. Ibi ngibi ndamutse mbonye ubushobozi nkabigeza ku ndunduro yabyo. Ubu ngubu uyu ni umushinga w'iki uri kutwereka? Umushinga w'imbaraga. Buriya iyo ubonye ikintu tuvuge nk'urugero ukoze nka moteri, ntabwo wavuga ngo uzakora iki. Moteri ushobora kuyikoresha ibintu byinshi. Washyiraho ibyo kuvomera, ndetse biramushobotse ushobora no kugashyira mu kantu ugatembera. Reka sinzi impamvu abanyarwanda badatekereza ko byibuze banakora ibintu twikoreye ukabashyiramo ka moteri ugatembera ukagenda hasi ku muhanda. Ubu noneho ukuguruka wenda biragoranye, ariko se no ku muhanda no ku butaka hasi. Muri makeya ntekereza ko niba ntibeshye ubu twavuga ko uri nk'umutekinisiye, kandi tuzi ko umutekinisiye isaha iyo ari yose aba agomba kuvumbura, kandi icyo avumbuye ntabwo akihererana ahubwo akizana kuri tere kugira ngo kigirire umumaro benshi, kuko ntabwo umuntu avumbura ku bwe ahubwo avumbura ku bwa benshi. Ni byiza cyane. Ndumva turi kugana ku musozo. Sinzi niba hari indi message waha abantu badukurikiye
kugira ngo tugane ku musozo. Bon, message natanga ni ukuvuga ngo ibyo byose niba urabona ko muri iki gihe kandi nge ntabwo ari ubwo bwa mbere nabivuga, ni ukuvuga ngo biriya bihugu bindi byateye imbere kubera abenegihugu, kandi ni ukuvuga ngo ibyo byose ntabwo dukwiye gukora nk'uko abakurambere bacu, ibyo abakurambere bacu bakoze ba kera. Ntabwo wenda twanavumbura kuruta abazungu, ariko byibuze hari na dukeya twatangira kujya twikorera ibintu byose ntitubishake hanze. Ibyo dushobora gukora no tukabikora. Ikindi cya kabiri, abanyeshuri ntabwo bari bakwiye kwiga buri gihe bavuga ko leta ari igomba kubabonera amafaranga y'akazi, ahubwo bari bakwiye kwiga kugira ngo ya masomo babonye abashoboze kugira ikindi kintu nabo bakora cyabateza imbere, kigateza akarere, kigateza imbere igihugu. Byanashoboka dushobora no kuvumbura ukabona ukoze n'ikintu cyateza n'isi imbere. Ikiganiro twagiranye twakwigiyeho byinshi, kandi bitewe n'ibihe turimo byo kwirinda coronavirus COVID-19, ubutaha wenda twajyaga kubaza niba ya ndege wakoze nta bisigisigi byayo, cyangwa se wenda ufite mize tukaba twayisura ndetse tukanasura n'uwo mugezi. Ariko ubu ntabwo byadukundira ko turi muri gahunda ya guma mu rugo, gahunda ya leta, ko twese nk'abenegihugu tubwirizwa ko tugomba kuguma mu rugo. Tubwira n'abadukurikiye ko twagusuye mu gihe cyo kuguma mu rugo, muri ya gahunda yo kureba hirya no hino mu ntara zigize igihugu cyacu uko abanyarwanda babayeho n'uko abantu babayeho muri iyi minsi ya guma mu rugo. Anastase rero murakoze cyane, kandi ubutaha ndumva tuzagaruka kugusura kugira ngo ubashe kutuganiriza, kuko ni byinshi cyane ufite byo kuganira n'abanyarwanda, ufite kubwira urubyiruko muri rusange n'abandi bantu badukurikiye. Ndumva tuzaza mu gihe cyo kwisanzura ukatwereka uwo mugezi, ahantu wakuye amashanyarazi, ndetse tukaganira n'abaturanyi bawe, bamwe mu babashije kujya bari mu ngaruka nziza zo gushaka wa muriro, ababashe gucana wa muriro wagize wakoze, ndetse byaba na byiza tukaganira na bamwe mu bantu bigiye gukora amashanyarazi, kugira ngo tubashe kureba niba hari abantu umushinga wagiye ugirira umumaro. Turagushimiye cyane, kandi twibutsa abadukurikiye ko twari turi kuri mikoro za Anonymous 250. Murakoze.